nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. Anxiety filling up every space. Muraho neza, murakaza neza kuri Bivuge TV. Uyu munsi turi hano tuganira ku ngingo itari nshya ariko ikomeje kugora benshi. Nk'uko twabikomojeho mu kiganiro cyatambutse, aho twaganiriye kuri depression cyangwa se agahinda gakabije, nka kimwe mu bitera ibibazo by'ubuzima bwo mu mutwe, hari n'ibindi byinshi kandi bigiye bitandukanye. Kubw'iyo mpamvu, abakunzi ba Bivuge TV badusabye kubivugaho kimwe ku kindi kugira ngo mubimenye kandi mubyirinde. N'abo byatangiye kugeraho bafate ingamba zo kubyivura. Dore bimwe muri byo tuzagenda tuvugaho mu biganiro bitandukanye. Overthinking ari byo gutekereza cyane. Stress ari byo ihangayika. Ibibazo mu mibanire ari byo relationships problems. Anxiety ari byo imihangayiko. Work related stress ari byo imihangayiko ijyanye n'umurimo. Family problems cyangwa se family conflicts ari byo ibibazo byo mu muryango. Muri uyu mwanya rero tugiye kuganira ku buryo bwimbitse kuri overthinking. Overthinking cyangwa se gutekereza cyane. Overthinking mu Kinyarwanda bishatse kuvuga gutekereza cyane birenze igipimo cyangwa ku buryo budakenewe ku kintu kimwe cyangwa ibintu byinshi, bigatuma umuntu abura amahoro cyangwa agatangira kugira impungenge, bityo bikagira ingaruka mbi ku mitekerereze y'umuntu ndetse no ku buzima bwe bwa buri munsi. Gutekereza cyane ni igikorwa cyo guhora usubiramo ibintu mu bitekerezo byawe, utekereza ku makosa yakozwe cyangwa ukibaza ibishobora kutagenda neza. Ushobora kumara amasaha cyangwa iminsi wibaza uti, ese ibyo nakoze nibyo? Ese iyo nza gukora biriya byari kugenda gute? Bigasa nkaho uhora wicuza ku myanzuro cyangwa se amahitamo yahahise hawe. Waba uri umunyeshuri uhanganye n'ibizamini, umukozi urimo gutekereza kuri raporo, cyangwa umuntu usanzwe utekereza ku buzima bw'urukundo, overthinking idutwara igihe n'imbaraga. Njye sinzi niba hari ikintu kibabaza nko kujya ku buriri ushaka gusinzira ariko ibitekerezo bigatangira gukora inama yo mu mutwe. None se niki gituma umuntu atekereza cyane? Ese hari icyo byadufasha cyangwa ni icyago tugomba kurwanya? Overthinking bivuze gutinda ku kintu kimwe, kugitekerezaho inshuro nyinshi, rimwe na rimwe ugasanga ubangamiwe. Dore impamvu nyamukuru zitera overthinking: gutinya gukora amakosa, kudatekana muri wowe, igitutu cy'imibereho, kwiheza mu bitekerezo. Ese ninde utaratekereje ku makosa yakoze mu bihe byashize cyangwa ngo yibaze uko abandi bamufata? Gutekereza cyane rimwe na rimwe biterwa n'uko ushaka ko byose bigenda neza. Ni nka perfectionism, ukifuza ko nta kosa rigomba kubaho. Nubwo umuntu aba afite amakuru, ashobora kugorwa no gufata ibyemezo kubera kumva ko hari ikintu cy'ibanze atigeze atekereza. Ariko se overthinking ifite izihe ngaruka? Iyi myumvire itera stress n'umunaniro w'ubwonko, kutiyizera, kuba wumva ko ibyo ukora bitari byo, kudafata umwanzuro no kunanirwa gufata ibyemezo kuko uhora wibaza ibibazo bidashira, kwiheza mu bitekerezo bibi, kudatuza no kudasinzira neza. Ibi byose bishobora kwangiza ubuzima bw'umuntu mu buryo butandukanye. Gutekereza cyane ku byago cyangwa ibintu bibabaza kenshi bituma umuntu akora ibitari ngombwa cyangwa akumva afite ubwoba bw'ibyo atazi. Umuntu ashobora gutangira kugira impungenge ku byabaye, ibyo azakora cyangwa ku bintu bitabaho. Gutekereza ku bintu byagiye bibaho mu buryo bukabije. Umuntu ashobora gutekereza ku kintu cyabaye mu buryo bw'umubabaro, akagikurura mu mutwe igihe cyose kandi bikamubuza amahoro. Guhorana ubwoba: iyo umuntu yibanda cyane ku bitekerezo by'ubwoba, ashobora kuba umuntu utishimira ibintu, akabona ibibazo byinshi aho kubona ibisubizo. Kwigunga no guhangayika: overthinking ituma umuntu atabasha gufata ibyemezo byiza kuko aba yumva adafite ubushobozi bwo gukora icyemezo cyiza, akabona ibintu byose ari ingorabahizi. Iyo umuntu yibanda cyane ku bitekerezo bitandukanye, atabasha kwivana mu mutwe, bimutera umunaniro ukabije n'umutima udatuje. None se twabigenza dute? Dore bimwe mu byo wakora: kubona ibintu uko biri. Utekereza uti,
ese ibi ni ukuri cyangwa ni ibitekerezo byanjye bikabije? Gushyira imbaraga mu bintu by'ingenzi. Reba ibikwiye agaciro, ibindi ubireke. Gukora imyitozo ngororamubiri. Siporo ituma ubwonko bwibohora. Kwandika ibitekerezo. Ibi bifasha mu gutuza no kubona ibisubizo byihuse. Tekereza uko ushobora gukemura ibibazo aho kuguma kuri kuki byabaye. Komeza kwitoza kwiga, kumva ibintu mu buryo bworoshye, aho ugomba kwakira ko ibintu byose bidashobora kugenda neza. Gira igihe cyo kuruhuka. Genda utemberere hanze, ukore meditation. Ibi bigufasha kugira umutuzo no guhindura ibitekerezo. Gerageza gufata ibyemezo vuba. Si buri gihe ugomba gutekereza cyane. Mu ncamake, overthinking ni ukwivanga mu bitekerezo byinshi kugera aho bigabanya ubushobozi bwo gufata ibyemezo. Iki ni ikibazo rusange, ariko twese dufite ubushobozi bwo kukirwanya. Rero fata umwanya wo guha ibitekerezo byawe imipaka. Niba overthinking ikomeje kukugiraho ingaruka, birashoboka kwiga uburyo bwo kuyigenzura cyangwa kuganira n'umuganga w'ubuzima bwo mu mutwe kugira ngo agufashe. Ese nawe hari ikintu utekerezaho cyane? Tanga igitekerezo cyawe hasi muri comment. Ntibibagirwe gukora subscribe kuri Bivuge TV kugira ngo tuganire ku zindi ngingo z'ingirakamaro. Ntucikwe n'ibiganiro nk'ibi kuri Bivuge TV. Kanda share maze unabisangize abandi, dukomeze urugendo rwacu. Twishimiye kuba muri kumwe natwe muri uru rugendo rwiza. Tuzakora ibishoboka byose kugira ngo tubagezeho ibyiza.